umutwe w'abadepite bamaze kurahira minisitiri w'intebe nawe warahiye imbere yabo badepite mwese mwaherutse gutorwa abanyacyubahiro bandi mwese muri hano nagira ngo mbanze mbasuhuze ariko ngira ngo nabashimire byinshi bimaze gukorwa muri ibi bihe by'ejo bundi tunyuzemo by'amatora n'ibi bikorwa bindi bishingiye kuri byo ndetse n'uyu munsi twagize mu minsi mike ishize wo kwakira abashyitsi bari baje kwifatanya natwe mu muhango n'abo mukuru wo kurahiza Perezida w'igihugu cyacu ndabona rero iby'imihango y'ibikorwa iyo mihango ishingiraho bigenda biva mu nzira aho bituganisha ni ku nshingano n'ibikorwa bijyanye n'izo nshingano kuri buri wese ari jye Perezida ari abayoboye inteko ari minisitiri w'intebe hari abadepite mwebwe abadepite mwese hari abaminisitiri tuzashyiraho mu minsi mike iri imbere ubutabera n'abayobozi babwo byose nirwa mbisubiramo birasanzwe nabo ariko reka mbavuge uko dufatanya uburyo inzego zuzuzanya icyo mvuga ni uko ibigiye gukurikiraho ni akazi tugomba gukorera igihugu cyacu akazi bamwe batorerwa n'abanyarwanda abandi bashyirwaho mu bundi buryo ariko byose ari gukorera abanyarwanda akazi rero tugomba kugakora tukakanoza uko bishoboka nta na rimwe bijya byera ngo de iteka hahora hari utuntu hano utundi hariya abantu bagomba gusubira inyuma bagakosora bagashyira ku murongo ariko nabyo ntibivuze ko twahorana uwo muco w'ibidakorwa neza abantu bagomba gusubira inyuma gutunganya ngo bihora ari uko bimeze gusa mu buzima uko busanzwe no mu mikorere nyine nibyo hari ibigomba guhora bishyirwa mu bikorwa ariko ibikorwa neza iyo ari bike ku bihora bigomba gushyirwa mu bikorwa ubwo hari ikibazo cy'abantu bagomba gukemura nibyo mvuga mu miyoborere mu mikorere muri politiki y'igihugu cyacu
birazwi bisubirwamo buri munsi na buri wese twese dusakane nkaho tubyemeranyaho ko tugomba guhindura amateka mabi y'imibereho yacu abanyarwanda tugomba guhindura imiyoborere igahora irushaho kuba myiza abatorewe kuyobora abashyizweho ku bundi buryo bujyanye n'amategeko ntabwo bigenda gutyo kugira ngo abantu bajye mu myanya ikintu cya mbere batekereza ari ukwitekereza bo ubwabo bari bo baheraho inyungu z'ibikorwa bikumvikana ko bigasa nk'aho ari twebwe bigomba guheraho ntabwo ari bibi natwe nk'abantu bigomba kutugeraho ariko abo tugomba kubanza gutekereza n'abanyarwanda n'abaturarwanda akenshi bisa naho ari umuco utajya uranduka burundu hari ikintu cy'imyanya imyanya ndetse mu ndimi z'amahanga bikaryoha bakitwa VIPs VIP VIP ugahitana umuntu muri VIP ibintu byose amikoro make y'igihugu akabanza gukemura ibibazo bya VIP abantu bakomeye abantu baremereye ugera ahantu unyura ahantu waba utahasize muzi serwakira uko ugenda waba udakurikiye na serwakira bikaba ikibazo uhindukira ukareba inyama niba wahasize umukungugu cyangwa abantu bagomba kuba bari baje kugushengerera rwose ni umuco mubi ni umuco tuganiriye kenshi ko ugomba guhagarara ariko ndabisubiramo n'uyu munsi ugomba guhagarara niba ushaka no kwiyumvamo ko uremereye ntacyo napfa nawe uramutse koko ari kumeze ariko wahereye kukuzuza inshingano ufite warangije gukora inshingano wayujuje wiremereje uko nakwihorera kuko ntacyo bintwaye akaba ari we bizagiraho ingaruka gukorera abanyarwanda nicyo cy'ibanze nicyo gikwiye kuba icya mbere hanyuma noneho rero imikorere ya buri munsi dusubiramo buri munsi nababwiye ko ubu bya seremoni bigenda birangira nababwiye ko tugiye kujya ku kazi ibintu by'imikorere ibintu by'inama z'urudaca ibintu bya ikibazo kikavugwa ikibazo kikamenyekana abagishinzwe wababaza rimwe na rimwe ugasanga ntibari babizi cyangwa se njye nibwira ko birushijeho kuba bibi
iyo nsanze n'umuntu yarakizi ariko ntacyo yagikozeho utabimenya wari kuye kubimenya kuko nicyo ushinzwe hari ukubimenya ntugira icyo ukora kandi ari byishinzwe ibyo ni mu mikorere ya buri munsi ariko noneho hari no kudakorana kandi mwaramivuze bamwe twatumaze kumva ko twese tuzi ko tugomba gukorana tugomba kuzuzanya nta muntu kamara wakora ibintu wenyine ngo byuzuze za nshingano nahereho navugaga ngo tugomba kuzuzanya tugomba gukorana tugomba no kwibukiranya je niyo mu nshingano zanjye tuvuge umudepite runaka minisitiri runaka meya runaka niyo byaba bitari mu nshingano zawe ahuri ari kubona bikorwa handi bikorwa n'undi byangiriza igihugu n'ukuvuga ngo byangiriza twese nta mpamvu wabiceceka ukareka bigahita bigakomeza ndetse bikiyongera ku buryo icyo byangiza kigenda gikura ntabwo ariko bikwiriye kuba bimeze n'umuco mubi kugira ngo twemere ko byagenda yo twara turwanya bya ruswa corruption ikimenyane ikene wabo ibyo nta na rimwe tudakwiriye kuba tugaragara ko tubirwanya kuri buri wese hose mu gihugu cyacu nicyo kivamo umuco ugomba kutugaragaraho ko dukorera abanyarwanda bose nta guhitamo uwo dukorera n'undi usigara aho ngaho kubera ko adafite inshuti ye kubera ko adafite umuvandimwe kubera ko ibigomba kumugeraho ntibimugereho niyo ntambara ya mbere turwana nayo muri politiki yacu niyo ntambara tumazemo imyaka 30 tugiye kongeraho indi 5 muri imanda bamwe muri twe twarahiriye ntabwo yaba 5 y'ubusa cyangwa 5 yongera ibibazo ni 5 yo kugabanya ibibazo biriho ibyo rero iyo bahagaze imbere ubabwiranira numva mfite umuzigo mba nikoreye wo kubabwiranya twamara kuva hano bya bindi twumvikanaho twavugaga tunenga bikongera bigasubiramo bikaba nk'uko nk'aho nta cyabaye ntabwo bikwiye icyo mvuga rero ni iki mu by'ukuri biba bikwiye kugira ingaruka babikwiye kugira ingaruka kubabikora kubabihishira yewe ndetse nge nakwifuza ko byangeraho n'ingaruka nk'umuyobozi mwahaye inshingano
nanjye niba nabibona nkabirebera nkabyihorera bigakomeza uko bibaye. Ndaza kubaha ingero zimwe zigomba kuba zituruka ahantu henshi ku bintu byinshi biza bikavangira abantu bigatuma rimwe na rimwe uyoberwa mbese ubundi ko ibintu babyumvikanye ko biganirwa ko bipfira he rekambaho urugero rumwe mukanya nk'ubu ejo nagize nta nshakisha amakuru ku internet uza kubona kuri social media umuntu cyangwa abantu batabaza ni muri Rusizi batabaza ko bahinze cyo tubatoza tubabwira bahinze umuceri bareza ariko bigezaho uwo muceri amatoni n'amatoni arababorana kuko ntafite ahajya ntafite abayagura murabizi mwari mubizi mwari mwabyumva erega ubwo namaze kubibona kuko nge ntabyo narinze ndabaza fata telefone ndabaza aba ngiye gusanga nsanga wari ministri agriculture arabizi wari ministri wa commerce arabizi local government ngira ngo byari biraho ntabizi arabizi byose biraho biri hagati muri ibyo byose prime minister wasubiyeho wari uriho nawe yari abizi igice ikindi gice kinini atakizi ariko ubwo n'abantu bafite ibyo bibazo guhinga kweza ibyo byose batanze imbaraga zabo batakoresheje amafaranga yabo baritanze kandi bakora ibyo tubatoreza gukora ibyo tubasaba buri munsi ariko birangiye ubu ni nko kuvuga ngo ariko ubundi muzagaruka hamwe tubwira kongera guhinga umuceri yamuzagaruka mwongera kutubwira guhinga ibyo wababwiye barabikoze bikabaviramo ikibazo ba minisitiri icyo bashinzwe ni iki kitari gukemura ikibazo nk'icyo cyangwa n'ibindi bisabwa byashoboka bite ko ibintu byabaho bityo gusa tukajyaho tukaba VIPs gute icyo kibazo ariko nka bya bindi mugani w'abanyarwanda ibuye yabonetse ariko iri ribonetse turibonye byamaze kuvuna isuka ariko wenda hari ikisigaye kuri iryo suka turaza gukomeza iyo suka kuyihingisha ariko hagomba kugira ubibazwa ibintu nk'ibyo
kuri ibi gusa ariko ndavuga no ku bindi bisabye ugomba kugira ubibaza ubu namwe rero mubaye abadepute hari abadepute bagomba kuba bashinzwe utwo turere bashinzwe kureba rero y'abaturage ibibazo bafite ubwo namwe muzajyaho mujyaho mubimenye nimubivuze nimubikemuye cyangwa ntimuzabimenya ubwo se ibyo twaba turimo ni iki waba mwabereye iki abadepute cyangwa se abazaba ba minisitiri bazaba babereye iki ba minisitiri bazaba babaye ba minisitiri ngo bigende gute ngo bimarike niba adashobora gukemura ikibazo nk'icyo ngicyo kireba abaturage gutyo ariko reba noneho n'uburyo nabimenyemo nabimenye mbabwiye ko nabibonye ku social media nuko tudafite ari ziriya nzego mujya mwumva ngo ziperereza ibyo baperereza sinzi ibyo ari byo perereza ni ugushakisha ntabwo ari umwanzi ufite imbunda uri burasa abantu gusa ugomba kumenya n'indwara yateye ahantu igiye kwica abaturage inzara aho iri igiye gusonzesha abantu ndetse ukamenya n'icyabyaba biturukaho ukabishyira mu nzego z'ubuyobozi zindi hamwe mugashakira icyo kibazo igisubizo ariko urumva byose hari cabinet ishize hari abadepute bari bariho hari intelligence hari ubwo se murwaye iki mwese mwarwara indwara imwe gute kandi ubu ni urugero ntanga gusa hari n'ibindi bisa bityo byagiye biba cyangwa se n'ejo bizaba ndabivugira nabitinzeho ndabivugira kugira ngo abantu bajye batekereza inshingano baba bafite ndetse ku buryo inshingano utayishaka ntawe twakubitira kuba umudepite cyangwa kuba ntawe twarwana nawe rwose utabishaka wabireka bavuga utari ko ibi bintu mushyiramo jyewe simbishoboye simbishaka waba uri minisitire waba uri umudepite mushaka undi jyewe nifitiye ibindi byanjye nkora mu mwanya njye kubyikorera rwose uwo mwanya utararangiza no kubivuga twaba twaguhaye icyo ushaka ariko niba wafashe iyo nshingano ugomba kuyuzuza byanze bikunze naho ubundi aho hose na dosize twagiyeyo buriya rero ibyo aho tuyamamaza tubwira abantu ibyo tuba tubeshya njye ntabwo nshaka kubeshya ntabwo nshaka kubeshya icyo ntashoboye mvuga ko ntagishoboye icyo nshoboye ndagikora ntabwo kubeshya abaturage kurindaho bagira ibi bibazo bigomba kwihanganirwa na busa ikindi noneho nacyo kiri aho cyane maze iminsi cyumva narakihoreye ariko noneho ndagira ngo nkiganire nawe amaze iminsi mbona
ku mbuga zikoranya amakuru ibintu bijyanye na churches ibiriziya cyangwa n'amakanisa iki z'iminsi mbibona kandi si bwo bwa mbere hari ubundi icyo kibazo cyavutse sinzi niba bamwe mubyibuka bazahari abantu basa n'abijijisha ntibagire memore ikintu cy'amakanisa ni iki murabanza mugahera ku induru ikavuga bafunze amakanisa babanje ugahera kuvuga ngo ariko ubundi yagiye hote amakanisa cyangwa niki ukabona amakanisa mu Rwanda ngo amakanisa bafunze ibihumbi amakanisa ibihumbi niki mwarwaye iki koko Abanyarwanda ariko ngira ngo n'ibibazo byo kuba Abanyafurika Abanyafurika dufite ikibazo rwose imbaraga twari dukwiye kuba dukoresha gukemura ibibazo bya buri munsi bitureba bitu biduha umutekano biduha bituzamurira ubukungu bitu bituma umunyarwanda atagira inzara atagira biriya bibazo navugaga zose mugiye kuzimarira mu bintu ko twagize iki kiganiro tukakiganira bihagije ndetse bigasa nkaho hafashwe umwanzuro habaye iki nyuma yaho ku buryo twongera tugasubira hahandi ubu koko mwebwe nk'abanyarwanda naba bice mwebwe abadepite mwicaye hano ubwanyu ubu hejuru yo kuba umudepite mwumva mufite aho mushingira ku buryo buri wese muri mwe yagira ikanisa mu gikari cye ukaba umudepite ukaba umupastori ukagira ikanisa warangiza erega abantu bakabishyura n'udafite na wa wundi wabujije ibikorwa byari bikwiye kuba bimuha amafaranga agomba kwishakamo amafaranga akuzanira akaguha ni ukuvuga rero abantu bavugishije ukuri ayo makanisa amwe yagiyeho kugira ngo abantu bakamure na duke abantu bafite bibonera umutungo wabo ni iki ni indwara ki ubwo abo rero bameze batyo hari n'ubwo ugira uti wenda bifite ishingiro ariko wenda niko mubyumva sinze usibye ko bamwe tutabyemera uhuye n'umuntu aravuga ngo urareba nijoro nari ku musozi kanaka nabonekewe nahuye n'imana navuganye nayo waba ugahura n'undi akakubwira nawe ukundi imana ibyo yamubwiye wahura n'undi ni umuhanuzi arahanura ibizaba ejo kuri kanaka no kuri kanaka mbere na mbere njyewe mpuye nawe ukambwira ibyo nabanza kukubaza niba utari umusazi ugomba kuba uri umusazi niho nahera icya kabiri nagusaba ubuhamya evidence ibingi uvuga yuko warayihuye n'imana ibyo yagutumye cyangwa yakuntumyeho nyereka gihamya
ariko abanyarwanda mwarapfuye mugera hangaha ku buryo umuntu aza akabarindagiza ariwo umuntu warindagiye akaza akabarindagiza mugakurikira ntibibe hamwe ntiyabe handi bikaba ahantu magana ibihumbi igihugu se ngo kiba kikiriho ko mwashize mutabaho ariko ubundi ibijya kubaho byo hari ibyo twari tumenyereye hari bitwavutse bamwe muri twe tunashaje turabisanga byamenyerewe abantu ibyo ntabwo nzirwa njya kubibaza nubwo niyo naba hari hatari ibyo nemera nta mpaka najyamo cyangwa nta rubanza najyamo ndabyihora bikamera gutyo ariko ibindi by'amafuti bidusanga hano mwebwe abantu bakuze abantu bazima abantu mufite ibyo munyuzemo umuntu akaza akarindagiza igihugu cyose agafata igihugu akakigira ingwate namwe mukarindagira mugakurikira turuze se ubwo yarakarabiye wa mugani w'ikinyarwanda abandi mugongo muraho mwagiye mu mashuri mwarize mwaraminuje muraho muri abantu birasi babandi barangiza ugashukwa n'umusazi ukamukurikira ntunamubaze utari kurantwara he ariko handi muranabizi hari nabo bicaga hari nubwo abantu bica rimwe niba mujya mukurikira amakuru simbizi nko mu bindi bihugu umuntu umera atyo w'umusaza agatwara abantu akabatwara ahantu abantu benshi magana ngahe akababwira ibyo bakora akababuza kurya akababuza gufata iki akababuza kugera gute abantu bagapfa murabizi murabumva murabikurikira cyangwa n'ibyo mpimba cyose nibyo mushaka mwebwe nibyo mushaka kubamo icyo mushaka uwo muraha muhagarariye abaturage b'u Rwanda barabatoye ngo mwarangiza nibyo murimo niba mushaka kuba pasiteri muve mu budepite mugende mu bapasiteri ariko nabo mbere yuko muba abo bapasiteri cyangwa muba amazina yabo sinyazi neza ibyo bindi mujyamo mujya gushuka abantu mukabahanurira wabanje ukihanurira se wowe urajya guhanurira abandi bantu ngo babwire ngo bazaba batya wowe wabanje ukamenya ibyo uzaba wowe urahu icyo ari cyo ntazi urajya gushuka abantu ngo biragenda bikajya no muri politiki ni nko kuyobya abantu bakajya mu bwonko bwawe bakaguhindura uko ugomba gutekereza uko ugomba gukora buri kintu ibyinshi ga bizanaturuka no hanze byo kuza kuvuga abahe abanyarwanda abanyarwanda ukuntu bagenda n'ibintu bakora mureke tubajanemo urujijo tuba bakaza bigize ibitangaza namwe mugakurikira nta utekereza nta ubaza nta ugira ati nuje hari kesi hari izindi manza nyinshi ngo bashinzwe ubutabera bamwe barabizi erega hari uburyo bwinshi bwo kwica abantu bagapfa bakaremba cyangwa ukabambura ibyabo n'abike bari bafite bukayobora hari abandi baza ba bakubwira ko bagiye kukugira umukire ukabanza kakaduke wari ufite uteza n'igihumba aho ukakizana bakaguha bitatu ukagenda ukavuga uriya muntu ukongera ukagaruka watanze igihumbi wavanyemo bitatu bikajya kurangira bakuvanyemo makumyabiri
ibyo nabyo ntimubizi ntibibabamo hano ari utabizi ibyo rero byavuye naho bijya no mu madini bijya no mu nsengero bijya mu ki nabyo biba bityo uba abanyarwanda mwararindagiye mufite icyo kibazo ariko ubundi izo nsengero cyangwa ayo madini n'abayayobora ni ubundi ntibifite uko bigomba kujyaho niba ari ibintu amategeko abigenga niba byujuje ibyangombwa ibyo birumvikana mwebwe nk'abadepite muzashyireho n'uburyo bw'ibyo byangombwa ni ibiki maze rero baragiye ukuntu babarindageza umuntu waje akora ikibi ariko yitwikiriye imana ngwara kuvuga ngo ariko se umuntu uvuga ibintu by'imana ndamuvugaho imana ntinyumva nabe ariko uyu muntu ko ari nkawe nawe ko ari umuntu nkawe wagiye ahubwo we yagiye kumwemerera guhinduka imana gute umuntu nkawe ntabwo ari imana ibyo avuga n'ibyo akora ubukwiriye kugira icyo bibazaho ntabwo mwese mwabindindagizi mukaba u Rwanda bakarusenyije mugasangaga n'ibi byose tuvuga dushaka gukora biteza igihugu imbere hari umuntu waje abica mu mutwe ku buryo n'inshingano mufite cyangwa ari ibyo mwagombaga kwikorera mwebwe ubwanyu ari n'ibyo mukorera igihugu mukabivaho mukajya kubinda icya mbere ibyo byose mvuga amategeko ariho cyangwa se niba ashaka hari biri na ngombwa kuyanoza hari ibitari biriho muri aya mategeko muri hano n'abandi banyarwanda mushyiraho ayo mategeko atugenga tugomba kubahiriza kugira ngo tutaza kuba abantu baraho bihuza gusa so bigomba kubahirizwa rero ibitubahirije amategeko ntibikwiye kubaho bibira ubwo nabwo nabonye ku midiya bavuga ngo ibi bintu ariko banza perezida atabizi ibintu byo gufunga insengero ni icyaha ndabizi ntabwo nshaka umpa ruswa ngo mungeho mu izina ryiza ngo buriya byabaye ko atabizi kandi mbizi ahubwo sinabishaka na busa ibintu by'akajagari aho ariho hose noneho niyo byaba biri mu madini ntabyo nshaka nzabirwanya rwose niyo mpamvu niyo mpamvu mwebwe nk'abadepite n'abandi mufatanyije n'izindi nzego hajyeho uburyo buyobora abantu mu nzira yumvikana budafite uwo buhutaza iyo mvuga budafite uwo buhutaza ntabwo mvuga muri abo ngabo babirimo abo bakora ibyo abo bakwiye guhutara abo mvuga badakwiye kugira icyo utaraho n'aba baturage mukwiye kuba muyobora abanyarwanda nibo mvuga abanyarwanda mubeshya mukabajijisha mukabatwara aho badakwiye kuba bajya mukabambura n'abike batunze mwebwe mukabigira ibyanyu bigomba guhagarara byanze bikunze cya gatatu rero noneho nzabagiraho inama nabyo mukakireba niba atari ko bikwiye aba bantu bateka umutwe
bakanyura muri ibi by'amadini bakanisa mu biki bakambura abantu byabo bagatwara amafaranga umutungo wabo biraza gutuma dushyiraho umusoro umuntu araza gutunga umuntu hagiye asorera icyo yinjije waba wakinjije ku binyoma wabeshya abantu ukabatwara ibyabo igihe tutara urwo rubanza rutaraba taraciba rw'uko ibyo wakoze ari ibinyoma cyangwa iki bikabanze hajyeho umusoro naho gukora business uyinyujije mu nsengero ngo ntawuza ayo wiba abaturage ati nibura tuzayagabana Yes, ajye muri leta ajye gufasha abo tuzasanga baragiriwe nabi ako kajagari gacike kandi ntaho bihuriye iyo baraho babivuga barabidramatizing barabikabya bigasa nkaho leta yafunze insengero yafunze ibintu byacitse bikavuga mu isi yose bigasa nkaho hateye ikintu cyo kwanga kwemera cyangwa cyo kwanga imana cyangwa cyo kugira mureke kubeshya abantu bari cyo kubeshya naho bihuriye ntabwo uzaza witwikiriye ikinyoma cy'imana ngo wice abantu abo bantu wica nabi imana uburenganzira sura buvana hehe nanjye mfite uburenganzira ubwo wenda nanjye nabuhawe n'imana bwo kurengera abayo so ntabwo waza ngo ntere ubwoba ngo ntandambara rwose bigomba guhagarara ndabibabwira kandi bihagarare bitaragera kure cyangwa ngo bitere n'ibindi bibazo bitoroshye bihagarare so abari bazi ko ntabizi ndabwira ngo ndabizi cyane rwose kandi nsubiremo bikwiye guhagarara ikagira uburyo binyuramo kigiye kubakwa kigiye kubaho hanyuma no mu nzego za leta abazikorera abazirimo abafite uko bemera ibyo bakurikiza babikurikize mu buryo bw'amategeko batandukanye ibintu batandukanye kuba minisitiri ukaba n'umupastor at the same time aho ngaho turahitamo kimwe ntabwo ari icyaha ushobora kuba biba byombi ushobora kuba ibintu byose ariko kugira ngo tutangize akazi dushinzwe gukorera abanyarwanda bigomba kugira uko bitandukana reka mbatware ku kindi kintu kimwe usanzwe mwumva ni iki n'ejo bundi nakivuzeho muri disikuru natanze kuri inauguration hanyuma nindangiza nsoze tube dutahanye ibyo ngibyo ibindi bizaza hanyuma ku karere akarere turimo izi ntambara ziri mu karere mu Eastern Congo ibindi biraho by'abigera bityo bisukuma biri no mu ahandi fitanye imbibi amateka yabyo ubundi murayazi ariko iteka ahora avugwa ukundi bihora biza bityo
abantu bakaza bavuga ngo barashaka ibisubizo barangiza bakaba nabo ahubwo bakaba bagatera ibindi bibazo kubera ko barashaka no gukemura ikibazo uburyo babishaka bibabereye ntabwo bashaka gukemura ikibazo ku buryo bakirandura mu mizi ngo bakemure bahe ubutabera aba ndi muri icyo kibazo cyangwa se babaze utera ibyo bibazo ngo abisubize icyo mvuga ni iki imyaka ibaye ingahe hari izintera hano yafurera utazizi ninde hano cyangwa zitahekuye ninde hano ninde zitahekuye uri hano muri inteko cyangwa muri kutwica ariko icyo kibazo kimaze imyaka 30 kuba kimaze imyaka 30 bivuze iki rero bivuze ko abantu batubeshya barabeshya baratubeshya ngo arashaka gukemura ikibazo ariko inyuma yaho bashaka kugira ngo ahubwo gihore kiriho kibafashe gukemura cyangwa se kugera ku zindi nyungu zabo bashyira imbere ariko twe uko tunababwira uko tubabwira gushyira inyungu zawe imbere twe ntabwo bitureba nta nubwo twarwanya inyungu zawe ntabwo turwanya inyungu zawe ariko inyungu zawe ntizishobora kuboneka aho inyungu z'abandi cyangwa uburenganzira bw'abandi bitubahirizwa ntanaho bigonganira ntabwo bigongana kugira ngo ukore ikintu kizima kandi wubahirize ubone n'inyungu zawe washakaga bigonganira he icyo ni kimwe icyo turakivuza ikintu cy'interahamwe barangiza bagahimba interahamwe zari zaratashye hanyuma u Rwanda ruzigarura muri Eastern Congo kugira ngo bakore exploitation babone uko batwara ubukungu bwa Congo ariko ubukungu bwa Congo bigiye ntwara wowe kuki utabukoresha wowe nyirako ko mbona abantu bawe bakennye nk'abanjye hano cyangwa bari no hanyuma kuki utabikora kwanza ariko kuki cyo kubeshya ngo intara hamwe zaratashye kuko erega nyinshi zaratashye kuko ziri na hano bazaze ubu tuzibereke izatashye nyinshi imyaka miremire kandi na UN UN arabizi bamwe nibo babacyuraga baba bazana n'abahoze mu ngabo za kera zafashije abagenosideri bakimara abantu icyaka bagera bikanahimba kaba ngo ariko urabizi mu Rwanda nta nubwo tuzi abapfuye n'abishe ntabwo baza usanga imvugo ari ukuvuga ngo mwitonde ibintu bya ya genocide ababikorewe hari n'abandi bapfuye rwose hari ubwo ari uko iyo bikorwa n'abantu bafite imbaraga urabihorera bo ugakora ibyo ushoboye icyo ni ikindi ikindi kikaba ngo ni bakeya abicanyi bake bababaye cyangwa bibavanaho icyaha gute abicanyi bake ariko ababivuga
ubwabo muzi ibintu bya byiterabwoba terrorists kujya ku guterera ahantu hejuru se bagomba kuba bangahe isi irwana n'abantu batanu bageze barishye batanu bakoze igikorwa cy'iterabwoba ibyo kuri bo nibyo biremereye kurusha abantu bishe abantu miliyoni y'abantu hano baraho bari hariya bafite intwaro bahabwa intwaro na training n'ibindi byose na leta ya Congo kuri ibyo niyo dukwiriye kubigenda mu buhoro tugaceceka hejuru y'ibyo dufite abantu bari persecuted bava muri Congo mu Eastern Congo hano mu Rwanda ibihumbi ijana na mirongo itatu 130,000 n'abandi barazaga buri cyumweru barambuka bakaza na ikibazo cya mbere cyari ukubanza kubaza ngo ariko aba bantu ni bantu ki ni abanyarwanda bari baragiye muri Congo Congo ikabarambirwa kabirukana bakwiye batahe iwabo ni abanyekongo ariko badashakwa muri Congo kubera politiki mbi muri ibyo byose bigomba gukemuka ni iki ariko ikibazo cyakemutse ni uko aba bantu ari abanyekongo ntawuza dushyiraho igitugu ngo tuvuge ngo Congo ntibashaka kubera ko ufitanye amasano n'abanyarwanda n'abatutsi nibasange bene wabo hakurya muri mu Rwanda batuvira ufite uburenganzira kiwe bwo gukora ibindi uwo ari we wese n'ibihugu bikomeye nabyo zibihagarariwe hano kubabaza bafite uburenganzira ki bwo gukora ibintu bimeze gutyo bafite uburenganzira ki bwo kuvuga ngo aba bantu nibagume hano ikindi kiriho rero ni iki bari hano 1,300 n'amahanga arazwi arazi ngo aba bantu ni abanyekongo icyo basigaye bakora urakize baraza bagatwara abantu icumi mu 1,300 bakabatwara iwabo kujya kubatuza ubwo ugiye kubara bizamara imyaka ingahe utwara icumi mu 1,300 icumi nabo ni benshi batwara babiri batanu ejo icumi nibo benshi ntabarabirenze icumi wowe ikibazo urakemera urakibona ko hari abantu bakwiriye kuba batuzwa ubundi bakwiye gutuzwa iwabo ntabwo ari ugutuzwa ahantu warangiza ugahindukira ikibazo ukakigira icy'u Rwanda ukakigira icyanjye ukakimbaza kuko uyobora igihugu abayobozi ba Congo bakavuga ku mugaragaro ko ntibazigera na rimwe bavugana n'abo ngabo bafite icyo kibazo muri Congo bavanwamo bicwa bafungwa bagera bate abayobozi b'igihugu akaba ariko bavuga kandi bakumva ko bafitiye uburenganzira ndetse rimwe na rimwe abantu ukabona barasa nk'aho babiteze amatwi ndetse haba hariho uburyo bwo kugira ngo bigemure bagatanya u Rwanda murebe neza musigaye mwumvikana nabi wowe ufite ikibazo uranyumva nabi jyewe bintera ubwoba wapi kabisa
hari nabo nibutsa nibyo navugiraga hariya kuri stade ubwo bakambwira ngo uvugana n'aba bantu barwanira ukavuga ngo urebe ngo bashire intwaro hasi ngo tubashyira ahantu hanyuma ibyo tuzakora tuzabitekereza ariko ibyo simbizi wenda bazabyemera niba ubundi uko mugenza abantu banyu nta nubwo mukwiriye kuba mubimbaza ariko iyo ufashe abantu nabi ukabambura uburenganzira bwabo bifite ingaruka ndetse nkabongereraho ariko jyewe mubwira muzaho naturutse ndahangaha n'abandi twaharaniye uburenganzira bwacu n'igihugu cyacu nta muntu n'umwe ku isi wigeze abiduha nka gift nta muntu wigeze aduha iyo favor wenda abandi hari abadashoboye kurwanira ibyabo batinya no gupfa ariko twebwe tudashyiye gupfa uzatwizanaho uzatugwaho rwose nta biriya mwabonaga buri munsi ko bazatera u Rwanda bakaruta kuko u Rwanda ni ruto small country ntabwo ari ibyo birazwi ntawe twabijyaho impaka nibyo small country but our rights are as huge as of these big countries it comes all right so ari nubwo rero mbabaza ariko ibibazo aho bihereye tubiganira tubivuga murasaba icyo u Rwanda rugire rute what do you want us to do to solve this problem what do you want as a contribution mubwire M23 igirirtya why do you want me to get involved at all with M23 if you admit these are Congolese why doesn't Congo solve this problem of M23 if they have chosen to use military means against them to solve the problem that is their problem it's not my problem